Nguhaye ikaze kuri channel yacu y'Abavandimwe TV. Reka nongere mbasuhuze, bafana ba Bavandimwe TV, abantu mukurikirana ibiganiro byacu buri munsi, buri munsi, buri munsi, mukaba muguma kuri Bavandimwe TV. Ndabakunda cyane kandi muri intwari, abantu rwose mubana natwe muri ibi biganiro byo kwiga ururimi rw'Ikigande, buri munsi, buri munsi, bikaba bitabacika. Ongera ufate igitabo, ongera ufate ikaramu yawe kuko turatangiye. Muri kumwe nanjye Deo MC, ninjye tugiye kubana muri ibi biganiro. Kora subscribe nimba utubonye n'umwanya, akaba ari ubwa mbere utubonye, kora subscribe, tanga comment, ugira ikintu tubwira, nimba ari ugushima ushime, cyangwa se nimba hari ikintu ushaka kutubwira ko twakugezaho ukitubwire. Mu bintu byose byo wumva wifuza ko twakugezaho watubwira, ari wavuga ku masomo twize mbere cyangwa se no kuri iri somo turi kwiga kano kanya. Reka dutangire. Mu kisenge, mu kisenge, mu kisenge. Ubwo mu Kinyarwanda ni mu cyumba. Uyu munsi tugiye kureba ibirebana no mu rugo, tugiye kurebana ibirebana no mu rugo. Ushobora kuvuga ngo mu kisenge, mu Rugande ni mu cyumba. Mu ddiiro, mu ddiiro, mu ddiiro, mu ddiiro ni muri salo, mu ddiiro ni muri salo. Nuko inzu yose tukayita ngo ennyumba cyangwa se enju, enju. Ushatse wavuga ngo ennyumba cyangwa se ukavuga ngo enju. Mu Ruganda ibyo byose turabivuga rwose. Ennyumba cyangwa se enju bisobanuye ngo inzu, inzu yose. Noneho mu mbuga, mu mbuga Umugande waravuga ngo mu luggya, mu luggya, oluggya lw'ewaffe, oluggya lw'ewaffe. Ubwo akaba avuze ngo mu mbuga y'iwacu, mu mbuga y'iwacu. Nuko inyuma y'inzu bakavuga ngo emanju, emanju, emanju y'ewaffe, emanju y'ewaffe, inyuma y'inzu y'iwacu, inyuma y'inzu iwacu. Nuko icyo twakwise WC, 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 baravuga ngo kabuyonjo, kabuyonjo ey'ewaffe, kabuyonjo ey'ewaffe, WC yacu. Nuko nguko bavuga ibyo ngira ngo bisobanuye mu rugo, uko wavuga mu rugo aho ngaho aho uri, nuko nguko wahavuga emanju, mu luggya, mu kisenge, mu ddiiro, kabuyonjo, ni uko nguko wavuga, cyangwa se mu maso ye, mu maso ya nyumba, mu maso aho ni imbere y'inzu, mu maso inyuma ukahita emanju. Ibyo ngibyo rwose twifashisha mu rugo. Tuzakomeza twige n'ibindi, twige n'ibindi, twige n'ibindi. Nuguma kuri Bavandimwe TV, ndabizi ntabwo uzasigara nk'uko wayigezeho umeze, ahubwo ngira ngo uzagenda wiyongera ku ntera, wiyongera ku ntera, uba undi muntu mu rurimi rw'Ikigande. Uzarumenya rwose, biroroshye, urakarama umuntu ukomeza gukurikirana ibiganiro byacu. Imana ikomeze kukumera umugisha. Wari kumwe nanjye Deo MC muri ibi biganiro byacu byo kwiga ururimi rw'Ikigande.